Isakaro rishaje kunyagirirwa mu nzu imikingo itenguka amaninda namwe mu magambo yumvikana mu makuru y'imiturire y'abanyarwanda hirya no hino aho babaga mbere yo kuza muri uyu mudugudu ubu nabahamya b'impinduka nziza ku mibereho rusange nyuma yo gutuzwa muri aka kagari ka Rwasare ibyumba bibiri karanyagirwaga amategura yariho yari ibice mbese nta nzu yari iri mu byukuri cyari nk'ikiraro ntabwo wifuzaga umuntu washobora kuza kuhugama kwera kwa hateye isoni nta kuntu umuntu yaza kugama cyangwa kugendereye imvura igwa ngo umwicaze mu kiziba cyari gihari usibye twe twari twarakimenyereye kubera yamaze aturuka hejuru n'amasoko yo hasi hararamvoma mu gitondo simbone nuko njya guhinga bikaba ngombwa n'ubundi ko nirwa mvoma y'amazi ngo adasandara mu nzu hose kubera bya byondo nirirwagamo mvoma ntago nagombaga gucya nkuko naba mfite umucyo uri ahangaha ndi nabibaze wirirwa uvoma ibizi by'ibisitwe mu nzu ujya kumena hanze yongera ugaruka uvoma imvura niko ikuri ku mugongo hejuru abafite intege ubu babyukira mu mirimo y'ubuhinzi mu mirimo iraho bahoze batuye gusa abandi bavuga ko nyuma yo gukemurirwa ikibazo cy'icumbi banatekereza imishinga iciriritse yabafasha kwibeshaho ntago imeze nk'aho ahantu twari turi uteye nk'aho nk'akantu k'imashini ubonye ubufasha bushobora kukagura ushobora kwadodera wenda icyo kiraka kikaba cyagenda ukajya ubona isabune n'umunyu kubakira aba baturage ni umushinga utegurwa uko imyaka y'ingengo y'imari igenda isimburana 2019-2020 usize inzu 112 mu karere ka Muhanga zubatswe ku buryo burambye ahenshi imiryango irenze imwe igasangira ikibanza hagamijwe kuramba kw'izi nzu ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga buvuga ko abahabwa amasoko yo kuzubaka basabwa gukoresha ibikoresho bigezweho ku buryo havamo inzu ishobora kumara imyaka itari munsi ya 30 Mukagatana Fortune umuyobozi wungirije w'aka karere ushinzwe imibereho myiza y'abaturage avuga ko ibi bigamije gukemura ibibazo usangana abatuye mu nzu zubatswe hambere bisa n'ubutabazi cyangwa kwirwanaho ari nayo mpamvu nkuru yo kudakomera kwazo icyakora ngo muri rusange inkunga zihabwa abarokotse genocide yakorewe abatutsi zirabafasha gutera intambwe ifatika mu kwigira uyu munsi dufite abashobora gutanga ubuhamya barahari babonye inzu ariko uyu munsi bashobora kuba bafite icyo bakwikorera rwose pe baruruye inka twabahaye barituye uyu munsi abana babo barashobora kwiga barashobora kuba bakora udushinga duciriritse tubaha ubushobozi mbere wasangaga hafi ya bose tubarihira mituweli ariko muri iki gihe udufite imiryango rwose ikubwira iti giye mituweli nayivuyeho ubwo mwafashije nimufashe muzamure n'abandi Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari uri ku musozo akarere ka Muhanga kakoresheje miliyoni 180 mu kubakira abarokotse genocide yakorewe abatutsi hakaba huzuye inzu 26 zanashyizwemo ibikoresho Alex na Mahoro imuhanga